Ubunani ku itariki ya mbere. Tariki ya mbere ntabwo Ave ni nasohoka. ikibazo cyihoreye komeye. Narindira. Wiriwe neza, wiriwe neza Benjamin. Minsi mikuru yawe. Keza yawe n'umuyobozi. Uvugisha ukuri. Ni Noheli. Bindi ko numva nabaga ndikuca. Ubunani bushobora kuba bwarakuguye neza pe, biragaragara ko urasa neza, urakeye. Ibi byose ni Imana. Byose ni Imana. Ibanga ni Imana. Ibanga ni Imana. Ariko wagira ngo usenga Uyu wenyine. mwaka se nawe ibyo kuvuga twari dusenga. Twe ntitwambaza, ntidupfukama, tukaramya. Wowe Igikombe se cya uheruka mu kiliziya ryari be? Uvugisha ukuri. Ariko si twagira ngo ntikizarangira. Ni itariki zingahe? Nyuma yacyo nyine Tariki tuzareba. 7. Ku itariki 34. Ibihe Ni ku itariki 25. Wagerageje ukareba ubu. Birakomeye. Hanyuma Edi. Uyu mwaka mushya n'umuntu mushya Tariki 31, 31. byari 2025. Yasengeye rimwe, umeze neza ariko. Ni amahoro kabisa, ariko nyine Nta kibazo. Ubunani Kandi bwagenze neza. neza, insengero z'Uwiteka umunsi ku wundi, urumva nta kidasanzwe, Kidasanzwe. Imana turagenda, twe turi hano ku Niwe bunani. urusengero rwawe, Imana irutuyemo rwose. Maresika bamusezereye uri hano, hari uruhare wabigizemo? Byari bikwiye. Perezida, byari bikwiye. Uratangaza iki 2026? Meze neza nda. Byari bikwiye. Amahoro. Ntabwo byari bikwiye. Ibyo bakoze yaba kuri Noheli, yaba ku bunani, mubambaze ko yaba Noheli, yaba Bameze n'ubunani neza. nari Eh, nanjye meze neza. Ku bunani karahise Nta sinamubona kibazo. no kuri Oya, Noheli. arabeshya, byo nari mbizi. Eh. Iminsi mikuru iraza. Ntabwo nari Edi, ndi. none se nyine Twakoranye ngo ari njye na birarangiye, Edi nta byo na kuvuga Nasiri na utu Fuad. Ariko n'iki. ndabyi Aya mezi ya mbere abagoye. Yego pe. Ubwo uwivanzemo ni Bikavemo. Fuadi, kuko buriya bari iminsi y'abantu badafite famille, abantu badafite abagore, abantu badafite abagabo. Ariko muze famille bavuze iki? Tuba dufite Kararisa neza. abantu mudafite kumwe na Edi, abana bari Tubamo ntidufite ababyeyi, ntidufite abavandimwe. Ba Edi kujya rwose cyangwa iminsi barumuna. mikuru bari munsi ya fuadi, Benda, ariko kuriya kuntu icyo nemera ngo ni Edi amezi we, ahubwo umuntu wabyishe Cyakoze ni karareka Fuadi. kubwiza ukuri, Fuadi bari yaje umuntu ushobora kuba waraguwe neza n'ubunani. Kubona Ushobora kuba bwa ugendeye baratetse ku ki bagahisha. narindi hano kubona ntabwo nakoze. Hanyuma ibya Edi kuba aheruka mu kiliziya cyangwa mu rusengero kuri ziriya tariki, nabwo tubwire mwari mwagiye gushyingura. Oya, twe turimo turizihiza umwaka wa 2024 urimo urarangira. Niwe Twinjira ukirimo 2025. Nta wundi murajya kwizihiza. Uyu ngubu ndimo ndasobanukirwa ko imibiri yacu nyine ari insengero Okay. z'Uwiteka. Yego rwose, nakomeza ruturemo pe. Wowe umeze ute se, Benja? Ntabwo twaherukanagaho wowe. Nanjye meze neza, nanjye meze neza rwose. Hari haciyemo iminsi rwose. Ariko biranagaragara, reba iriya brand. Nayibonye. Urayibona? Ni brand ni isaha. Oya, gutya ahubwo. Iwe neza Edi. Wiriwe neza Nasiri. Umwaka mushya muhire. Twese hamwe. Umeze neza? Meze neza kabisa, ni amahoro. Umwaka usoje neza? Nawe usoje neza, ninjira mu nshya neza, nta kibazo. Ingamba nshya z'uyu mwaka? Sindazimenya. Ntayimwe? Nta ngamba, winjiranyemo gutya gusa? Gutya. Nta gahunda yo kuva mu rugo? Oya, nta iyo ntayirimo. Ndacyakumbuye. Ubwo uracyameze nka ba maestro bo kwa Sidike, barakugaburira, bakugenera byose. Neza nava nkajya. Bakugura imyenda y'iminsi mikuru? Oya. Urabona atari isanzwe se? Karidinali. Yes. Webare. Webale nnyo. Mwaka mushya muhire. Kuri twese. Utangiye neza. Cyane pe. Fraîcheur ndazibona, waryamye waruhutse. Ariko uriya ntabwo wari umeze neza. Ngeze amahirwe urarangiye. Ahaye inka. Wari ukurambiye. Nari narambiwe. Wawusengeye se uyu nguyu tugiye gutangira? Hariya hantu ujya uvuga ujya. Ngo hari igisimba giteye ubwoba. Cya kimeze neza kabisa. Okay. Ingamba nshya utangiranye uyu mwaka? Ni ukongera ubushobozi n'ubumenyi. Ndimo numva nshaka no kuzakoramo ubukwe. Man. Oya, ntabwo navuze amashyi, ndabizi bishaka kubihuha. Oya, afite Oya. Buriya iyo umuntu avuze ikintu nk'icyo ngicyo, ni ikintu, ni igitekerezo cyiza, Imana igushyigikira. Ariko umuntu Urakoze rata. umuntu Imana uvuga ngo agiye igushyigikira. gukora ubukwe adafite umuntu afite ngo Oya, rega byose se ntiwabibona? Oya, arumva byabigoye. Ntacyo nta kintu na kimwe ngo Imana idashobora gukora. Kandi buriya Bibiliya niyo ibivuga neza muri Zaburi ngo nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana. Y'Imana ipfa kuba gusa wowe wagisengera ukavuga uti ndamanya n'umutima wanjye yuko Imana igishobora kukimpa. Ahubwo ndibaza nzaca he nguciyehora? Oya, nta kibazo, erega ushobora kuvuga uti bariya byaranze, wenda umugambi w'Imana wabo Nkande se? Eh? Nkande wundi uretse wowe? Ariko Okay, wowe bisengere gusa. Fuad, umeze neza? Ndaha, alhamdulillahi rabbil alamin. Umwaka mushya kuri mwese. Amina wa bil alamin, Allah khalisullahi. Umwaka mushya kuri mwese, mwese, mwese. Bavuga ngo iki? Umwaka ngutangira ingofero zireba inyuma mu ngo, nibwo nzajya nambara. 50 Cent. Cyane. Eh? Nzajya nambara ingofero mu rugo. Cyangwa ni Mr. 2026 urashaka kwigira akajene kabisa. Arya wa mutipe atari Ndashaka kwigira agasore. Harya hari Urayisubiza inyuma hari se? Mr. Najya Blue. n'imyaka ndayikataho. Hari umuntu arivura, bambwiye ko rikata imyaka. Arakora surgery. Hari umuhanzi w'umunyatanzania Yakoze witwa ni imyaka. Blue, Mr Blue. Inde umunyatanzania? Eh. Mr Blue. Ari n'umunyamerika yitwa nde, Lil Bow Wow. Lil Bow Wow. Najyaga ngira ngo baravukana kera. Abanyumvira basa baranganaga. Nabonaga bose baririmba ari abana. Wambaye ingofero nka Lil Bow Wow, ni gutyo yabaga yayikubisemo. Lil Bow Wow. Ko mbona amagogo se yakubaniye? Nuko gusa arambanira, afite ubushobozi, namusora muri ikiganiro se niki? Afite ubushobozi bwo kumbanira, ubwo bushobozi arabufite. Umwaka mwawutangiye neza mu rugo mwese? Yerekana umwaka rero watangiye ndaha. Harya. Ese nari ndi hano? Ubwo twamusizemo na Yewe naje Clarisse. itariki naviranga niyo ngarutseho le premier, navuye hano le premier, niyo ngarutse le premier nasi. Hayi. Ikindi hano kukaza kuva le premier. Afitemo shares. Iyo endi se ni njyewe? Iyo endi ni njyewe, iyo endi hagati ya BBB ni njyewe. Ariko hari n'ibindi, ariko Cyangwa ni makopa, reka ye. Bakubwira. Ariko ibintu uvuga ni byo. Njyewe hari amakuru naguye hano. Fada ntere story yuko Hari amakuru umumotari yampaye kandi aremereye. Fada ntere story aragenda yamajije ndetse vuba ni endi ibamo hano hagati ya B ebyiri ninde, ngo ni magogo. Ni magogo, ese nababeshya? Iriya urabona Ngo ni Joy. Urabona radiyo yitwa B&B, iriya endi ibamo hagati rero isobanura amagogo. Ngo ni shares za magogo. Ni shares za magogo, muzajya muyisuzugura. Ni shares za magogo. Uzare ko Jarike uzare kure umugore kuganira na Jarike. Jarike arimo kuganira n'umunyamigabane. Ariko ngo ufite Uzabirebe. amakuru. Uzabirebe. Ngo ufite amakuru pe. Ako wa mugani koko. Ya makuru ndayafite ariko. Ko afitemo shares. Inde ufite amashares? Simbizi. Amagogo byo iriya endi. Oya, ni wowe mvuga. Iriya endi yajyamo adafite Ariko amashares. ako kantu de uvuga ukuntu Fuad agenda aturira hafi n'ikigo areba umunara, n'abagira ngo hari abari buwibe. Kandi uzabibona, we nzabikubwira ku itariki nk'5. Umunara rero uri kwabagirisha niba utari unabizi. Ya bintu byanyu ngo barashimuta ngo za YouTube channel, uzashimute n'umunara bagira barawegereye. Ikinyinya. Eh bana, ari hafi yawe, ureba gutya n'urubobi baruriye akabati, muzamuke muhanagure. Ok, dutangiye umwaka neza, turashima Imana ko ntawe twarwaje, nta n'ikibazo twagize hano mu bakozi. Imana, Imana ishimwe rero, kandi izanaturinde no muri uyu nguyu tuzawusoza amahoro, kandi izakomeze iduhe ibyiza kuri BNB kuko twarabibonye. Ariko Uyu tubabare mwaka- nawe uhindure status muri uyu mwaka pe. Uhindure Si status. we wenyine bireba, ariko ntabwo ari wenyine bireba. Status Kuki? y'iki? Yo kuri WhatsApp? WhatsApp. Yo kuri Uzavaneho akantu ka single. Ntegereje umukobwa wa Sidike Nsengiyumva agiye. Ampaye. Yego baba. Vanise niyo yatubwiye ngo hari abagabo babiri ngo babanye muri geto, ngo arashaka ngo ashingira wa wundi babanye muri geto. Umwana we. Hey. Nizere ko mumeze neza cyane, reka tunabifurize kugubwa neza rwose. Mugubwe neza pe, mugubwe neza ndetse cyane rwose. Reka mufate umwanya mbifurize kugubwa neza rwose. Umunsi kwa kane akabari ko kwa kane gaseriviki umweru ko kabari ko kwa kane ugira iki? Ndashaka ko akabari ko kwa mbere kazajya kaba gafite burushete, ako kwa kabiri kakagira ibirayi byinshi, ko kwa gatatu kakagira spécialité izaba yitwa zahita ndera, cyangwa reka mbereke kuwa mbere tugire iyitwa Benjamin menu, kuwa kabiri tugire Nasiri menu, kuwa gatatu tugire Deusi menu, kuwa kane tugire Edizo menu, kuwa gatanu tugire Edi menu. Byaba bihura rwose. Abantu mutubwire menu mushaka cyane. Uyu munsi waba ari kuwa kane, umunsi wa kane ubwo yaba ari Edi cyangwa Edizo menu. Okay, ubwo uyu munsi ufite Edizo menu. Ibirimo iki rero? Menu ya Idizo irimo ko Manchester United yongeye kunganya undi mukino nyuma yo kwirukana umutoza Ruben Amorim no guhindura uburyo bw'imikinire yagaragaje iyihe sura? Manchester City yatakaje amanota, ikomeza guha amahirwe Arsenal yo kwegukana igikombe hakiri kare. Liverpool irakora urugendo kuri Emirates Stadium isura Arsenal iri joro, ni umukino ufite iyihe sura? Super Cup Espagne irakomeje, Barcelona yaraye itanze isomo rya ruhago. Uyu munsi hari umukino ukomeye uhuza Real Madrid na Atletico Madrid bakunda kwita Madrid Derby. Hanyuma turebera hamwe uko amakipe ari kwiyubaka i Burayi. Iyo niyo Edizo menu. Ngewe urimo kubasomera ibya menu, ubwo bivuze ngo nta kindi kintu naba nshinzwe uretse kumenya ko menu zakozwe. Hanyuma menu yindi dufite aha ngaha yitwa forward menu, iriho NBG, iriho Ajira Jera Pepa na Kibogora na Wina Bet na Mango na Manifa na River Trading na Hanyuma amagogo menu nayo yitwa tunini, kora cyangwa upfe. Iyo niyo uzajya wumva byapfuye, ujye umenya ko ari magogo menu. Uzajya wumva nyine byapfuye, wenda uyu munsi ibirugo ni magogo menu. Numva byapfuye, magogo menu. Nimwumva sound imeze nabi, mujye muvuga emi menu. Nimwumva bikora neza, mujye muvuga ko ari Naomi menu. Edizo menu, wiriwe? Biriho neza. Iyi Fuadi menu. Iyi menu yadutegura imeze ite? Ngewe nta kibazo mfite, iyanjye nayirangije. Iyanjye irimo ihagarariwe na NBG. Ikibazo, iyo nateguye irasaba no kuza kongera kuyisubira, ibyawe birarangiye ubu ngubu. Oya, ntabwo birarangira. Njyewe mfite ibitekerezo nyine mubwira abakiriya ibyo dufite ahangaha. Ariko bazajya bampa komande ngo tuhe iki ngiki. Bampa komande ya NBG, mbazanira NBG. Bampa komande ya Gerard de la Pepa, mbazanira Pampa. Bampa komande ya Kibogora, mbajyana Kibogora. Bampa komande ya Wina, mbere kuko abantu batega. Bampa komande ya Mango, mbaha interineti. Bampa komande ya Manifa, mbabwira bimeze bitya. Bampa komande ya Rwanda Fomu, mbaryamisha. Iyo niyo menu yanjye. Aho ni sawa Njye cyane. nasobanuraga menu yanjye, ahubwo wowe waduhaye Oya, iriya. natwe iriya menu yacu turahera ku ngingo ku yindi, dusobanura Robe na muri muko yagiye ikaba ikomeje guhomba. Nagira ngo Dukomeze tugende. nagira ngo Emeretse. babwire ko Manchester United nkatangiriyeho narakibagirwa. Manchester United iheruka gutera amashoti 30 mu mukino wa Premier umwaka wa 2016. Mu mukino wo gutera amashoti 30 agana ku izamu byaheruka mu mwaka wa 2016, saison 16-17. Urumva ko Ande Jose Mourinho. bitangiye guhomboka. Nibwo bwa Tubyite mbere gutyo? Nibwo bwa mbere iteye amashoti menshi agana ku izamu. Nibwo bwa mbere Manchester United ikoze amashoti on target 13. Byaherukaga mu mwaka wa 2017 nabwo Jose Mourinho. Icyiza cya menu yanjye Match ya Watford na Manchester United. Icyiza cya menu yanjye ngo kimwe n'iya bagenzi banjye mu minsi itandukanye, ntabwo tugomba kubyumva kimwe. Ya amahirwe twe dufite fact, ubwo nawe uraduha fact. Yego. Ni atatu njye mucaka. Njye kuwa gatatu iminini yandi. Kuwa gatatu. Ni iya Deus. Ni ya Deus. Deus wo kuwa gatatu, yiriwe? Baraguze mu gikari. Wiriwe neza, Fuwa. Amahoro? Ni amahoro rwose, ni amahoro cyane. Iyo jezi wambaye ni iya APR, ni iya Rasika? Ko hariho rogora. Ni iya ni Liverpool. Yego. Hariho rogora rwose. Ntaho byapfiriye rero. Ayo ugiye gupfa ntaho bihera. Liverpool yambaye umukara ryari? Ntaho bigera, ntaho bihera bipfa. Ni umwaka niwo mutatwara igikombe. None se mutangiye kwikura amabara yayo? Njye nagize ngo ni Mazembe wambaye. Uraza kuwureba iyo uza kuba yambaye Nagize ngo icyatsi. ni Mazembe wambaye. Iraba yambaye icyatsi ni mu kanya. Naho bipfira, naho bipfira. Naravumbuye tekinike y'uko tariki 25 z'ukwa gatanu andi makipe azaba yambaye kositimu twapfunyarika. Nizere ko mumeze neza cyane. Reka turabifurize kugubwa neza rwose. Mugubwe neza pe, mugubwe neza ndetse cyane rwose. Reka mufate umwanya mbifurize kugubwa neza rwose. Umunsi kwa kanera akabari ko kwa kane gaseriva iki? Umwihariko akabari ko kwa kane ugira iki? Ndashaka ko akabari ko kwa mbere kazajya kaba gafite burushete, ako kwa kabiri kakagira ibirayi byinshi, ko kwa gatatu kakagira spécialité izaba yitwa nzahita ndera cyangwa reka mbereke. Ku wa mbere tugire iyitwa Benjamin menu, ku wa kabiri tugire Nasiri menu, ku wa gatatu tugire Deusi menu, ku wa kane tugire Edizo menu, ku wa gatanu tugire Edi menu. Byaba bihura rwose. Abantu tubwire menu mushaka cyane. Uyu munsi waba ari kuwa kane, umunsi wa kane ubwo yaba ari Edi cyangwa Edizo menu. Okay, ubwo uyu munsi ufite Edizo menu. Ibirimo iki rero? Menu ya Edizo irimo ko Manchester United yongeye kunganya undi mukino nyuma yo kwirukana umutoza Ruben Amorim no guhindura uburyo bw'imikinire yagaragaje iyihe sura. Manchester City yatakaje amanota, ikomeza guha amahirwe Arsenal yo kwegukana igikombe hakiri kare. Liverpool irakora urugendo kuri Emirates Stadium. Isura Arsenal iri joro ni umukino ufite iyihe sura? Super Cup Espagne irakomeje. Barcelona yaraye itanze isomo rya ruhago. Uyu munsi hari umukino ukomeye uhuza Real Madrid na Atletico Madrid bakunda kwita Madrid Derby. Hanyuma turebera hamwe uko amakipe ari kwiyubaka i Burayi. Iyo niyo Edizo menu. Njyewe urimo kubasomera ibya menu, ubwo bivuze ngo nta kindi kintu naba nshinzwe uretse kumenya ko menu zakozwe. Hanyuma menu yindi dufite aha ngaha yitwa Forward menu, iriho NBG, iriho Ajira Gera Pepa na Kibogora na Wina Bet na Mango na Manifa na River Trading na Rwanda Foam na Gorilla Games na Bet Good Harvest na Ikubire Lotto na Manibu Industries na Sikoro na Chafuza na Berde na Beneri na Golden K Technology na BM Azimarino Trading na Bet Pirau na Ekipari n'Ikijumba na BPay na Jibu Services Limited na City Mosh. Iyo niyo menu yanjye nanjye. Hanyuma Amagogo menu nayo yitwa Tunini, kora cyangwa upfe. Iyo niyo uzajya wumva byapfuye, ujye umenya ko ari Magogo menu. Uzajya wumva nyine byapfuye, wenda uyu munsi ibirugo ni Magogo menu. Numva byapfuye, Magogo menu. Nimwumva sound imeze nabi, mujye muvuga Emi menu. Nimwumva bikora neza, mujye muvuga ko ari Naomi menu. Edizo menu, wiriwe? Biriho neza. Iyi Fuadi menu. Iyi menu yadutegura imeze ite? Njyewe nta kibazo mfite, iyanjye nayirangije. Iyanjye irimo ihagarariwe na NBG. Ikibazo iyo nateguye irasaba no kuza kongera kuyisubira, ibyawe birarangiye ubu ngubu. Oya, ntabwo birarangira. Njyewe mfite ibitekerezo nyine mubwira abakiriya ibyo dufite aha ngaha. Ariko bazajya bampa komande ngo tuhe iki ngiki. Bampa komande ya NBG, mbazanira NBG. Bampa komande ya Gerard Pepa, mbazanira pampa. Bampa komande ya Kibogora, mbajyana i Kibogora. Cyane. Bampa komande ya Wina, mbere kuko abantu batega. Bampa komande ya Mango, mbaha interineti. Bampa komande ya Manifa, mbabwira bimeze bitya. Bampa komande ya Rwanda Foam, mbaryamisha. Iyo niyo menu yanjye. Aho ni sawa Njye cyane. nasobanuraga menu yanjye, ahubwo wowe waduhaye Oya. iriya. Natwe iriya menu yacu turahera ku ngingo ku yindi, dusobanura Robe na Murimo uko yagiye ikaba ikomeje guhomba. Nagira ngo Dukomeze tugende. nagira ngo Emeretse. babwire ko Manchester United nkatangiriyeho narakibagirwa. Manchester United iheruka gutera amashoti 30 mu mukino wa Premier umwaka wa 2016. Mu mukino wo gutera amashoti 30 agana ku izamu byaheruka mu mwaka wa 2016, saison 16-17. Urumva ko Ande Jose Mourinho. bitangiye guhomboka. Nibwo bwa Tubyite mbere gutyo? Nibwo bwa mbere iteye amashoti menshi agana ku izamu. Nibwo bwa mbere Manchester United ikoze amashoti on target 13. Byaherukaga mu mwaka wa 2017 nabwo Jose Mourinho. Icyiza cya menu yanjye Match ya Watford na Manchester United. Icyiza cya menu yanjye ngo kimwe n'iya bagenzi banjye mu minsi itandukanye, ntabwo tugomba kubyumva kimwe. Ya amahirwe twe dufite fact, ubwo nawe uraduha fact. Yego. Ni atatu njye mucaka. Tujye kuwa gatatu, imenu ni yande? Kuwa gatatu. Ni ya Deus. Ni ya Deus. Deus wo kuwa gatatu, yiriwe? Naguze mu gikari. Wiriwe neza, Fuwa. Amahoro? Ni amahoro rwose, ni amahoro cyane. Iyo jezi wambaye ni ya APR, ni ya Rasika? Ko hariho rogora. Ni iya ni Liverpool. Yego. Hariho rogora rwose. Ntaho byapfiriye rero. Ayo ugiye gupfa ntaho bihera. Liverpool yambaye umukara ryari? Ntaho bigera, ntaho bihera bipfa. N'uyu mwaka niwo mutatwara igikombe. None se mutangiye kwikura amabara yayo? Njye nagize ngo ni Mazembe wambaye. Uraza kuwureba iyo uza kuba yambaye Nagize ngo icyatsi. ni Mazembe wambaye. Iraba yambaye icyatsi ni mu kanya. Naho bipfira, naho bipfira. Naravumbuye technique y'uko tariki 25 z'ukwa gatanu andi makipe azaba yambaye kositimu twapfunyarika. Tariki 25 z'ukwa gatanu, 3, amakipe yandi yose uko ari 20 azaba yambaye kositimu twapfunyarika, uretse Arsenal izaba yemerewe kwambara ikote riteye ipasi. Izindi zose zizaba zimeze nk'aho cyane. zari zayiryamiye. Ziryamye zifite ubushobozi. Oya, imyenda yabo, kositimu. Inka yaziriye hekenye. Kigiye kare pe. Ariko muri cyagiye ryari? Muri cyahoze, uvuga ngo kigiye kare, cyahoze. Course iracyahari. Nta course. Uyu munsi Liverpool irahombesha ibintu. Nta course ihari. Ubundi gahunda zikomeze zigende neza Cyangwa cyane. ibyongerera umuvuduko. Cyangwa se ibivemo uvuga ati si tuzirwarize. Itozwa nande? Itozwa nande Liverpool? Umutoza ufite shampiyona iheruka. Sawa sawa. Akura mutwe n'ubwenge burimo. Arega ari ukuntu n'umutwe inyuma gusa, nta kindi kintu. Wabonye utazarebera idegege inyuma kandi mbere utazi naho iryo cyari bishye. Utazarebera idegege inyuma ugatangira kucira urubanza kandi mbere utazi niba rifite imihore. Ntabwo Buriya ni wahara. igi, buriya ni igi, ni igi. Ni Ni ngombwa igi ngo ry'ihuri. Ni ngombwa ngo ubisange aho ngaho, idegede n'igi. Ni igi ry'ihuri. Buriya ntabwo ubimenya, ubimenya urimenya. Bisaba technique yo kurikira mu mazi ukareba iyo ryibiye riba ritari ihuri. Ariko ayo Iyo rireremba hejuru riba ari ihuri, riba ari ihuri. Ayo mazi rega, ayo mazi akomeza igi ni nayo yoroshya ikijumba. Yego. Ayo Ariko Slot mazi ashyushye. Slot twaramupimye dusanga ni muzima. Nagira ngo nkubwire yuko Wamupimye wowe iki? uvuze ngo Wapimye muri iki? mutwe harimo ubwenge, ntabyo Umwaka nakubwira. ushize yarapimwe pe. Ntiyagitwaye Slot. Nyine mwapimye iki? Uriya hari wa mutwe urimo ubwenge bwinshi, umupira mwinshi. Yego. Kereka indi mitwe yakora nimba ari imitengo, ariko ubundi ameze Kwa neza. gatanu Man U wiriwe? Biriwe neza fwa. Ni amahoro. Ni amahoro. Vendredi Man U se imeze ite wowe? Ubwo reka tugereyo. Niwe muntu wenyine numvise cyo koza n'akana ejo nabonye muri stade mwakundaga Robe na Murinda. Hari akana ejo nabonye muri stade kazanye pancarte ivuga ngo "Thank you", kumbi nako dusanga ngo basanze ari akana ka Banera. Oya, ngira nkunda Murimo kuko ntaho muzi, ahubwo ni Ni? Ntabwo ari ukumukunda kuko nta handi hantu ari Ako muzi. kana kari gafite igipapuro cyanditseho ngo "Thank you Ruben", nako basanze ari akana ka Banera. Ariko muri mwemera ko yari afite fundamental wenda? Fundamental ni ibiki agiye kuzana ibyo ngibyo? Oya, ariko Amorim n'ubu ndacyavuga ko yarenganye, ariko ntabwo bivanaho ko atari afite umusaruro mwiza baramwirukana gusa.